Bude taká bunza. Mwangu ani ko yimuse. Elizuma ni sacha mnocha, ni sacha. Kumanya bukwa ni kore chindi. Ninga ntukore shabira ndaganise. Ndiyo ni ya ni mbira speech kugira ngo abe nagira ki nagende. Mwena hamwe natira muzoku musasa bantuwe. Nino sendogu kamanya enyaka edani nyuma. Nino sendogu kamanya kurge nkumi ibiri kumi na mwenda. Ndukushoma yunivasite bishopusiwe. Mpaka nkumi ibiri abiri neena. Ebiro mukaga ryo kwa kashatu ahatwaliwe. Nino sendogu kamanya nkumi ibiri kumi na mwenda yambeeraho. Buri mbere yona nanjye nta mucenga twamanyana enkumi ibiri makumyabiri yantwara uwabo yanyanzoringa mu bantu weye yantwara nyine nkunyine kuri yamanya nangwa yanyashyira mu by'ukuri yankunda yashemererwa yankora ku kimwe cyane cyabenshiteinshegarise inabengera yanyashyira nk'umwana we mbwene ntinda kumirwa kugira ngo njya gahunduka yawe inosendogo akatandika kushashashashamu enkumi ibiri abiri na kumwe inosendi yabonamo obuzubu bw'okugira obwizi bw'omunda omu inosendi twagira irwaro tukaza irwaro bakugira ngo ekizubu na arisazi tukaza kurabuza amk kadete twazaho twaza kitanda inosent bamutana amizi bamuhereze mubazi twagayo yasha ngo waderera konka kumwaka kugura ibintu bugendero gwe yatandika kugira ikizubu cyo kufukirirwa kufukirirwa kudakika umuntu waba atakunda kuzwara esweta yaba kugira kiko kuzwara esweta ibyo kunywa gufuka yabwiye sazira mu mburitiri namumanya namberaho namanya nkamwana weye nkaburiza umwana weye uko waguma nangu prosesi ejo ukuba n'umwana twabona n'umwana umwana umwe ugweta amwitwa Marina Sharon twabana we twaguma tutyo nawe enkumi ibiri abiri n'eshatu still inosenti yagaruka yagira ki yaguma ubonaga n'ubuzima bwe twagatera tugambira arisazana n'ifumbi abashaho bagomba tugambira ikintu cyo kimwe arisazana n'ifumbi bashyikirwe ngo arazona bashyanga inosenti bakagizire ki hati n'indwara yayine kuyamazire enkumi ibiri yabaye nangwa tuba tujyaho muke enkumi ibiri abiri n'eshatu rero kuba nkagira ikintu kikuru waba ikintu kikuru nangwa njara nangira ati ikintu kikusinga yo kunshaka kimwe musomu no kugira ngo ikintu kikuza gukora ni nk'icyo muze yakozire niho utakumanya ikintu yagira isi ntishabireho aharise hamwe n'ikintu nk'ikitekateka mpura cyangwa ikanisa mu gishyira cy'umuhereza ubwoba munonga gusinga ibindi nawe wari kuvaruwinga rayifu gusinga na nyungu ntabwo ntitekateka kuba niba niyo muntu atakwitira niyo muntu uba ufite kagira ngo ikintu cyagize ngo kigira ki ni kiboko ngombwa kugira ngo ngo iki kintu ngo inkweto intebe iki kintu cyo kuba utabwira ki utakwishyubaza mwene abamenye n'abo kiba ufite kagira ngo hatabuze kugira ki kwitaho mwiye nkobo inosenti umukuba umwaka kuko yatandikire yagaruka yagira mu rworo twaba bakozesa furutsi naje kugira ngo buryo bakaba batugambiye kimwe n'ifumbi umwaka mugeze ukwa kabiri mburana nkandika ndakabumurye kubona abumurye mbura umutima ngo nkambara ko nkabura kimushye cyo kuta kumutwara mu ekisure ni nyuzuka n'umushyari rwanda rwo kubanza ubu nakwasire nubwo twakozesa ngahiho mu ekisure mutwara burayiro inosendi mutwara mu ekisure kuna kiciro yo bangambara nk'uko nk'umushyushya wawe yashyize igice kisigaye k'umutekanisa hayineki n'umuniya nangwa nuzaho mbuza aho ushobora gushomesa na bundi banje ubu nubwo yabisa cyo mbaraga ine na n'umuniya ngo ubone ngo abone ko nayamba ki nabona ko nayambe ku mwana wanjye si ubona nta nimba ashaka mu ntege
Mune gengambe. Mune gengzire çe. Gengzire mungambe. Ingana duvalı mıyızı? Gamba mazmat yenem sana. Gamba.